ze duce bugufi dusenge data wa twese mana isumba byose mana remye ijuru n'isi mana itubeshejeho mana imenye ibyo dukennye ikaduha ibyo kurya by'umwuka ndetse n'iby'umubiri mu gihe gikwiriye izina ryawe ryiza rihabwa icyubahiro ni wowe waremye ijuru n'isi urema n'umuntu umukunze kandi umurema mu ishusho yawe turagushimira yuko bitagarukiye aho nubwo umuntu yacumuye akakugomera waramucunguye turagushimye kubw'urwo rukundo ruhebuje wadukunze izina ryawe rihembazwe turagusaba nyagasane ngo aya materaniro dutangiye uyabere umwigisha uyabemo tubone kugira neza kwawe tubone guhugurwa kugukomotseho kandi kirenze ibyo udukuze mu by'umwuka tuve mu bwana maze tugere ku rugero rw'igihagararo cya Kristo nk'uko bitwifuriza tubigusabye mu izina rya Yesu amen nk'uko nari maze kubikubwira umaze iminsi utangarizwa yuko nanone kandi dutangiye amateraniro y'ivugabutumwa amateraniro afite indi nsanganyamatsiko ariko ikaba atari insanganyamatsiko ijimije cyangwa se igoye kumva kuko ni ngufi kandi irasobanutse nsanganyamatsiko yacu dufite muri ibyumweru bibiri iravuga iti gukurira muri Kristo gukurira muri Kristo niyo nsanganyamatsiko tuzakomeza kugarukaho kenshi ndashimira ababwiriza butumwa babanje mbere yanjye kuko hamaze gutambuka amateraniro y'ivugabutumwa agera kuri atanu hano kuri radio ijwi ry'ibyiringiro bivuze rero yuko hari imitima myinshi yabibwemo imbuto y'ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana iyo ribibwe ntabwo rigaruka ubusa mu mugani Yesu yaciye wo mubibyi ni koko hari izigwa ku kara hari izigwa mu mahwa hari izigwa ku rutare ariko hari n'izigwa mu butaka bwiza ndizera ntashidikanye ko mu mitima myinshi yabibwemo izo mbuto ndahamya ko hari benshi zameze ubu zikaba zikeneye gukura kandi hazakomeza habibwe n'izindi nicyo gituma rero nongera kukurarika kugira ngo dufatanyize hamwe gushimira abo bigisha ndabizi ko byabatwaye igihe byabasabye cyane kuba maso kugira ngo ijwi ry'Imana rivugane nabo bari tugezeho abo bose Imana ibaho umugisha kandi umuhati wanyu si ubusa ku mwami reka rero nanone natwe tugaruke dutekereze ku mpamvu ari ngombwa kuvuga ku bijyanye no gukurira muri Kristo ese gukurira muri Kristo bivuze iki kubo twiganye ku manywa muri gahunda yo kuramya barabizirikana hari icyo twabivuzeho ariko ubu by'umwihariko ubwo dutangiye aya materaniro noneho reka ubwenge bwacu intekerezo zacu zongere zigaruke kuri insanganyamatsiko nshuti muvandimwe tubayeho mu bihe bitoroshye ibintu n'abantu ubuzima bwarahindutse benshi baratunguwe cyane kubona uko iki gihe cyifashe nyamara ibi bihe byarahanuwe mu ijambo ry'Imana bivuze rero yuko kubiga neza ijambo ry'Imana ndavuga Bibiliya ibi bihe hari icyo birimo kutubwira hari amarenga birimo kuducira ntabwo ibi bihe ari ibihe bisanzwe tugomba gufata nk'ibintu bisanzwe icyo bicurera icyo byerekezaho icyo bitunga urutoki ngo dukanguke tukitegure ni ukugaruka kwa Yesu wabyemera utabyemera Yesu agiye kugaruka bityo rero ntabwo dukwiriye kwishimira kuba abana mu bijyanye no kwizera kuko kwitegura Kristo ugiye kuza abahanuzi babivuzeho byinshi bidusaba kuba abantu bazi gutandukanya icyiza n'ikibi abantu bazi gutandukanya ururo n'icyatsi abantu bazi gutandukanya umucyo n'umwijima tugeze rero mu gihe nk'icyo kibi cyane gisaba abakristo ndetse n'abatari abakristo gutekereza ku iherezo ryabo vuba bidatinze isi igomba gusakirana n'urubanza rw'Imana igihe gihise kirahagije igihe Imana yahaye Satani kugira ngo ayikorere mu ibyo ashaka
nyamara umugambi Imana yari ifite imuha icyo gihe kireshya gityo ntabwo kwari ukugira ngo abari mu isi babeho bagaragurika, ntabwo kwari ukugira ngo abari mu isi babeho batishimye, baganya, barira, bahonze mu maso, biganyiriza kubaho, bibaza niba no kubaho ari ngombwa. Oya, impamvu tuzakomeza kugenda tuzibona, ariko impamvu imwe rukumbi nyamukuru n'ijuru Satani yareze Imana akiririmo, icyo gihe yari umumarayika mukuru Lusiferi, nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, niryo zina yitwaga. Kwitwa Satani byaje nyuma, abihisemo aba umwanzi w'Imana, aba umwanzi w'abantu. Hanyuma ibyo byatumye Imana ibona ko akavuyo n'intambara teje mu ijuru mu bamarayika, ibyo byose ntabwo byari ibyo kwihanganirwa, byabaye ngombwa ko Imana ihaguruka yirukana uwo mumarayika waguye ndetse n'abamuyobotse bose, ndavuga abandi bamarayika, kimwe cya gatatu cyose cyamugiye inyuma, bituma Imana ifata icyemezo cyo kwirukana Lusiferi. Hanyuma n'abandi bamarayika bamuyobotse birukanwa nawe bajugunywa muri isi yacu. Ni kenshi abantu bibaza bati kuki Imana yemereye Satani kuza mu isi no gushuka Adamu na Eva? Kuki Imana yari izi ko bazacumura ikabyemera? Ariko nkundira nkubwira iki kintu, ibuka ko Imana mu rukundo rwayo itaremye umuntu umeze nk'imashini. Umuntu Imana yaremye yamuremye mu ishusho yayo, imuremana ubuhanga, imuremana urukundo, kandi imuha ikintu cyiza cyane kitavogerwa n'uwo ari we wese n'Imana ubwayo itavogera, aricyo cyitwa umudendezo. Umudendezo wo guhitamo, umudendezo wo kumvira Imana cyangwa kutayumvira. Rero binyuze muri uwo mudendezo Imana yashyize mu muntu imurema, uyu muntu ni wagombaga guhitamo uwo azayoboka uwo ari we. Mu guhitamo kwa Adamu na Eva kuyoboka Satani, bakanga kumvira ibyo Imana yavuze, nyuma bagahitamo kumvira Satani bakanga kumvira Imana. Ibyo nibyo byatumye basarura icyo babibye, natwe ababakomotseho tuvukana uwo muze, tuvukana uwo muvumo wo kubogamira mu kibi, kandi atari wowe wari umugambi w'Imana. Ariko Imana ishimwe, ntabwo Imana yaturetse. Imana ntabwo yabonye ko turabo kurimbuka, nubwo Imana yari yaciye iteka mu butabera bw'amategeko ikavuga iti umunsi mwariye kuri iki giti nababujije no gupfa muzapfa. Ntabwo Imana yashimye ko Adamu, Eva bahita bapfa ngo barimbuke imbere yayo babe bibagiranye by'iteka, ahubwo Imana yari yarateguye n'uburyo izacungura uyu muntu naramuka ahisemo kuyicumuraho. Mbega ukuntu Imana ari urukundo! Mbega ukuntu mu butabera bw'Imana harimo urukundo rutarondoreka! Ibirenze ibi, nushaka kubijyamo cyane ukajya kujya impaka n'Imana, ni ukuri uzaburemye gushidikanya mu mutima wawe, ushidikanye urukundo rw'Imana, kandi icyo uzasaruramo ni ukuzimira by'iteka ryose. Icyateye Satani, cyangwa reka mvuge Lusiferi, icyateye Lusiferi guhitamo kugoma akigomeka mu ijuru, akanga kuyoborwa n'Imana no kumvira Imana, ntabwo Imana yigeze ikiduhishurira. Ku bw'ibyo rero, nta mpamvu yo kujya mbere cyane ushaka gusesengura no gucukumbura aho umutima waje muri Lusiferi ukamutera kwigomeka ku Mana aho wavuye. Gusa ikizwi ni uko umudendezo umuntu afite wo guhitamo n'abamarayika mu ijuru bari bawufite, n'ubu baracyawufite, kuko iryo ni ihame Imana iyoboza ibyaremwe, umudendezo w'umutimanama. Imana ntibangamira guhitamo k'umuntu, ntibangamira no guhitamo kwa marayika. Ibi rero nibyo bigaragaza urukundo Imana ikunda ibyo yaremye. Ushaka rero kujya ahantu utari bubone igisubizo,
wishaka kujya ahantu utari ubone inzira urazimira rwose garukira hafi imana irashaka ko umenya neza ko urukundo imana yakunze bari mwisi rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Insanganyamatsiko yacu ivuga ibyo gukurira muri Kristo. Iyo ni insanganyamatsiko ngari, ariko uyu mugoroba uyu mwanya ndagira ngo twige ku ijambo mu magambo avunaguye rivuga ngo gupfa kugira ngo ubeho, gupfa kugira ngo ubeho mu buzima busanzwe. Nkuko ijambo ry'Imana ritubwira kandi natwe ubwacu turabibona turabizi, mu buzima busanzwe ubuzima butangirana no kuvuka. Aha ndashaka kuvuga ikiremwa cyose tubona ku isi kigira itangiriro. Mu yandi magambo, niba ari ibyaremwe tubona by'ibimera bifite utubuto twabyo kandi utwo tubuto duhuye n'ubutaka tukabora tuvamo imimero y'ibindi biti y'ibindi bimera uko amoko yabyo ari, umuntu cyangwa inyamaswa nabyo nuko. Kubera icyaha ntabwo umuntu arama imyaka yose y'ubuzima Imana yari yaramugeneye kubaho ngo abeho iteka ryose. Bityo rero umuntu aravuka akabaho agakura, ariko igihe kikagera agapfa. Uko niko mu buzima busanzwe bigenda, ubuzima butangirana no kuvuka, hakabaho igihe cyo kubaho, hakabaho n'igihe cyo gupfa. Ubwo bukaba buhagarariye aho by'agateganyo. Hanyuma kandi hakazabaho ikindi gika cya kabiri tuziga mu minsi iri imbere. Ariko icyo ngira ngo noneho turebe, icyo turimo kureba ubu, gupfa kugira ngo ubeho. Mu by'umwuka ijambo ry'Imana ritubwira ko niba dushaka kuba icyaremwe gishya, ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu, ntabwo tuzabanza kuvuka ngo hanyuma tubone gukura ubundi dukomeze tubeho iteka ryose. Oya, ijambo ry'Imana ritubwira yuko ubuzima bushya muri Kristo Yesu bwo butangirana no gupfa, kubaho bigakurikiraho. Ubwo birumvikana biba byongeye gushoboka kubaho ari uko habayeho umuzuko. Nyuma y'umuzuko rero nibwo habaho gukura, noneho ukagenda ugana mu bugingo buhoraho. Iyi rero ni imvugo ya mwuka, yagaragara nk'aho ijimije, yagaragara nk'aho idahise yumvikana neza, ariko nuko iteye. Ntabwo mu by'umwuka tubanza kuvuka ngo nyuma tubeho, ahubwo tubanza gupfa tukazuka, hanyuma tukabona kubaho kandi kubaho by'iteka ryose. Birashoboka yuko ibyo bitoroshye kubyumva aka kanya, ariko buhoro buhoro tuzagenda tubona imfashanyigisho zidufasha kubyumva. Kandi udatangiriye aho ngaho, unyumve neza muvandimwe, udatangiriye aho ubuzima bushya mu by'umwuka ngo utangirire kugupfa, ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo uba watangiye uko ijambo ry'Imana rivuga uba umeze nk'uriye inkike, kandi ntabwo aburiye inkike. Ijambo ry'Imana ribemera, ribafata nk'abajura n'abanyazi. Abo rero nta mugabane bafite mu bwami bw'Imana. Nkundira rero dusaba Imana idufashe twumve neza icyo ibi bishatse kuvuga. Ubukristo bukomora kubaho kwabwo mu rupfu rwa Kristo ku musaraba w'i Karuvari. Iyi nteruro ndayisubiramo. Ubukristo bukomora kubaho kwabwo mu rupfu rwa Kristo ku musaraba w'i Karuvari. Ku musaraba wa Kristo, wa wundi Yesu yabambweho, no mu rupfu rwe, no mu guhambwa kwe, no mu kuzuka kwe, ngaho aho itorero rya Gikristo rikomora kubaho kwaryo, ngaho aho ubugingo bushya, ubuzima bushya muri Kristo Yesu bukomora kubaho kwabwo. Ijambo ry'Imana ritwemeza yuko ku musaraba niho Imana yagaragarije neza mu buryo budasubirwaho kandi busobanutse umugambi yari ifite muri cya gihe cyose cyashize mbere y'uko Yesu abambwa,
ndetse na nyuma yo kubambwa kwa Kristo murabona igihe gihese uko kingana iki gihe cyose uko kingana cyo kwihangana kw'Imana umusaraba wa Kristo n'urupfu rwe no guhambwa kwe n'umuzuko we ibyo byamaze imyaka 400 isi itegereje iryo sezerano Imana yari yaratanze ry'agakiza ngo risohore muri icyo gihe rero ubusobanuro bwo kubaho dutegereje gucungurwa bwasobanukiye Karuvari ku musaraba wa Kristo ntabwo aya mateka turimo tuvuga ari amateka yigwa mu ishuri ntabwo ari amateka umuntu abasha kuvumbura agiye muri laboratoire z'abasiyantifike ntabwo ari amateka ubasha kuragwa n'ababyeyi bawe cyangwa kado impano uhabwa n'inshuti yawe ntabwo ari ikintu toragura mu nzira wihitira oya ahubwo mwuka wera niwe ugenderera umutima w'umunyabyaha ukamubwira iby'aya mateka nkuko Imana yabyandikishije mu ijambo ryayo ndashimira Imana ko amateka ya Yesu Imana yarayarinze cyane bitangaje kugeza uyu munsi aho yabereye ndavuga mu gihugu cya Israheli igihugu Imana yari yaratoranyirije ko kizaba umucyo uvira amahanga abantu bose bakabasha kumenya ubwiru bw'agakiza k'Imana binyuze muri iryo shyanga ndashimira Imana ko nubwo Satani yagiye asenya iki gihugu inshuro zirenze imwe ebyiri eshatu uyu munsi icyo gihugu kiriho kiracyariho kandi ababasha kugisura babasha kwibonera ibimenyetso bigaragaza ko ibyo bibiri yivuga atari ibihimbano ahubwo ari impamo biratangaje kumva ko iki gihugu cyamaze imyaka isaga 1800 kitakirangwa ku ikarita y'isi ubwo ndashaka kuvuga guhera mu mwaka wa 70 nyuma ya Kristo kugeza mu cya 948 mu kinyejana gishize vuba hari abantu bakiriho bagihumeka nibyo koko barashaje barakuze cyane ariko babayeho mbere y'uwo mwaka mvuze w'icya 948 ubwo igihugu cya Israheli cyongeraga guhabwa izina ryacyo hanyuma kigahabwa kongera kubaho binyuze mu muryango w'abibumbye birumvikana rero yuko ayo mateka Imana yakomeje kubumbatira yayabumbatiriye abantu bose bazaba babayeho mu gihe bakeneye kuyiga no kuyamenya ngo bamenye ko Imana yacunguye abari mu isi itanze umwana wayo kugira ngo apfe bityo ubuzima bufite ibyiringiro bufite icyerekezo kigana ku bugingo buhoraho bushoboke biratangaje kubona iki gihugu abo bantu bahungiye mu isi mu bihugu bitandukanye binyuranye aho bashoboraga kuzimirira mu yandi moko ariko siko byagenze Imana yarabarinze ibarindira igihugu kugeza ubwo bakigarutsemo ndetse n'ururimi rwabo rwakavukire rw'igiheburayo bongera kurwubaka neza ubu nirwo rurimi bavuga biratangaje ariko ibyo byose byabayeho kugira ngo aya mateka y'agakiza kabonerwa muri Yesu ariko Yesu wabambwe akomeze gusigasirwa kugeza ku mperuka y'ibihe none rero muvandimwe ni ngombwa ngo dukure mu by'umwuka dusobanukirwe ko ubuzima bwa Gikristo ntabwo butangirira mu kuvuka mu gukura ukabaho imyaka runaka yagenwe yo kuramira mu isi hanyuma ugapfa oya ahubwo ubugingo bushya Yesu yatuzaniye Yesu yaduhaye bwatangiriye mu rupfu rwe mu guhambwa kwe no mu kuzuka kwe hanyuma kuva ubwo agakiza karatangazwa ngo umuntu wese wacumuye inyoko muntu iracunguwe none muvandimwe ni ngombwa ngo wibuke ko hari ikimana yari yaravuze mu gitabo cy'itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 16 n'uwa 17 Imana yari yaraciye iteka iravuga iti iki giti mbabujije kurya umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa
ntabwo ryari itegeko ry'agahimano kuko ntabwo Adamu Eva ntabwo bariye kuri iki giti kuko bashonje ntabwo bariye kuri iki giti kubera yuko kiryoshye kurenza ibindi ntabwo bariye kuri iki giti kubera yuko Imana yabagomye ibyiza ikabaha ibibi ahubwo bahisemo banga kumva iki Imana yababwiye baragishidikanya hanyuma bakora icyo yababujije n'uyu munsi umuvumo w'intege nke zo kudakora icyiza kandi ukireba zo kutavuga icyiza kandi ukizi zo kutanyura mu nzira Imana ikuyoboramo n'uyu munsi niko bikimeze umwana w'umuntu ni imbata y'icyaha muvandimwe ibi bintu ubitekerezaho cyane Adamu Eva ababyeyi bacu abakurambere bacu guhitamo bagize niko kokoje isi uyu muvumo ubona ariko Imana ishimwe yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo ubutabera bw'amategeko y'Imana avuga ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu nk'uko tubibona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya gatandatu umurongo wa 23 haravuga ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu ariko umugabane uheruka w'uwo murongo nawo ukaduhumuriza ukatubwira ngo ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu uramutse ukuyeho iryo jambo ngo muri Kristo Yesu ntacyo iryo jambo ryaba rivuze ntabwo rero Yesu yaduhaye ubugingo binyuze muri kudeta yaje ngo akorere Satani avuga ati mwebwe mbakuye ku ngoma nshyizeho ubwami bwanjye ntabwo yaje ngo avuga ati ubu ngubu nimitse ubwami bwanjye hari mu kirere abantu bashaka kubwemera ndabahama baba baguruke baze bansange mu kirere oya Yesu yafashe icyemezo nubwo yari Imana ntiyatekereje ko guhwana nayo ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yaciye bugufi yigira umuntu yisanisha natwe yambara umubiri nk'uwacu avukira mu isi atwarwa n'amategeko nkatwe twese hanyuma arangije yiyemeza kwishyiraho umutwaro w'ibyaha byose by'abari mu isi ababayeho kera abari bariho muri icyo gihe n'abandi bari kuzabaho bose kugira ngo Imana ibumbire muri Kristo ubugome bwacu bwose bwo kwigomera maze umujinya w'Imana usukwe kuri Kristo ubutabera Imana yagombaga kugaragaza ku mategeko yayo yagomewe bwuzure mu cyimbo cyo kugira ngo abari twebwe dupfa Yesu yapfuye mu cyimbo cyacu igihano kiduhesha amahoro niwe cyashyizweho shuti muvandimwe nagira ngo nkubwire ko kugira ngo tubeho byasabye Yesu gupfa ejo nibwo tuzarushaho kureba neza mbese kuki Yesu atatewe amabuye kandi ko kenshi bashatse kuyatoragura ngo bayamutere tuzabibona kuki atariyo bamuteye kuki Yesu aticishijwe inkota ko bari bazifite ko bari bafite amacumu ko bari bafite inkoni bari bafite ibiboko biteye ubwoba kuki batamukubise ngo arinda nogoka kuki batamuhaye uburozi ngo abunwe ko bari bazi kuroga bitangaje kubera iki Yesu yabambwe kuki ndagira ngo nkurarike tuyibona mwuka wera dufashe gusobanukirwa impamvu ubuzima bushya muri Kristo butangirana no gupfa kubera iyo mpamvu tuzarebejo ndakurarika muvandimwe kuko iyo hatabaho umusaraba nta kubabarirwa ibyaha kwari kubaho nta kunesha icyaha na Satani nyirabayazana kwari kubaho nta byiringiro by'ubugingo buhoraho byari kubaho gitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi kitwa ibyakozwe n'intumwa ku rupapuro rw'ijana na 32 kuri paragrafi ya kabiri hari amagambo nshaka gusorezaho avuga ngo iyaba muri iki gihe abigisha ijambo ry'Imana bose bakomezaga kwerereza umusaraba wa Kristo umurimo wabo warushaho kugera ku musaruro ushimishije ntabwo ari ibyo gusa ahubwo haratubwira ngo
iyaba abanyabyaha bayoborwaga kukureba ku musaraba rimwe bivuye ku mutima, iyaba mu buryo bushyitse bashoboraga gusobanukirwa umukiza w'abambwe, ubwo nibwo bamenye uburebure bw'imbabazi z'Imana n'ububi bukomeye bw'icyaha. Rero ku musaraba, ariko ndavuga umusaraba wa Kristo, simvuga indi misaraba yabambwagaho abagome, abajura n'abandi bagome b'uburyo bwose. Oya, ndavuga umusaraba wa Kristo, tuzawuvugaho byinshi. Uyu musaraba wa Kristo niwo dukesha kubaho, niwo dukesha ibyiringiro, niwo dukesha kubabarirwa, niwo dukesha agakiza, niwo dukesha kunesha. Kubw'ibyo rero, ibya Kristo n'ubugingo buhoraho ntabwo ari ibintu tugomba gufata nka za siyanse tujya kwiga mu ishuri, ntabwo ari za tekinoloji abantu bajya kwiga mu ishuri, si bwa bumenyingiro abantu bigira mu kazi. Oya, aya ni amagambo y'umwuka asobanurwa mu buryo bw'umwuka, kandi wowe nanjye ntabwo twayumva mu bwenge bwacu gusa tutayobowe na Mwuka Wera. Reka nkurarike muvandimwe uteze amatwi Radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ngo muri aya materaniro tutangiye, Imana idufashe kandi dushoboze gukura mu by'umwuka no gusobanukirwa neza uko urugendo rutangira. Urugendo rwo kwizera se rutangira rute? Ntabwo ari ubuhanga, ntabwo ari ubushakashatsi, ntabwo ari ikindi kindi cyatuma umuntu abyumva neza keretse iyo tuyobowe kandi tukigishwa na Mwuka Wera binyuze mu ijambo ry'Imana. Imana igufashe nanjye mfashe kugira ngo iturindire ubugingo ejo tuzakomeze, kandi ndakubwiza ukuri, uzanyurwa n'ubuntu bw'Imana, uzanyurwa n'urukundo rw'Imana, kandi uzahora wifuza gukura mu myumvire, mu bitekerezo, ndetse ukwizera kwawe gukure n'ibindi byose bijyana n'ubugingo Imana yifuza kubikuriza muri twe. Ibyo nibyo nkwifuriza, nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu, amen. Reka nkurarike, niba ufite inzara n'inyota, niba rwose wumva ushaka gukomeza kumenya no gusobanukirwa, ca bugufi dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, tugushimiye yuko dukunda kurenza uko tubizi. Ni wowe waduteguriye ibi bihe byiza byo kwiga ijambo ryawe. Dushoboze Mana gutanga umwanya, kandi rwose tubikuye ku mutima, kugira ngo nuvuga dutege amatwi twumve ijwi ryawe. Udukundishe ibyo ukunda, uduhe kwanga ibyo wanga. Duha agaciro umusaraba wa Kristo, kuko amateka y'agakiza aratwereka neza ko kuri wo niho Yesu yadukirije. Ku musaraba niho isi yose, inyokomuntu yose yacunguriwe. Udushoboze Mwami kubiha agaciro no kurushaho kwifuza kubimenya. Mwuka Wera akomeze guhugura imitima yacu, ibidashobokera abantu warabishoboye. Reka tumwe.